Ikemezamuritegeko wemeje ko inzitizi zatanzwe n'abantu nta shingiro zifite, wemeje ko hari impamvu zikomeye zituma mu bihe bigera kuri sete kuri kabiri bikurikira kwica nk'itangira rya jenoside, gucyura umugambi wo gukora jenoside, gutegura jenoside, gushishikariza gukora jenoside cyangwa kutazikwiye abantu gukora jenoside, gufatanya icyaha muri jenoside, kurimbura n'icyaha kibasomye ku muntu, gufatanya icyaha mu gusambanya abantu n'icyaha kibasomye ku muntu. Tegeka ko umuyobozi Beatrice abafunze by'agateganyo mu gihe cy'iminsi mirongo itatu bagafungirwa muri gereza. Bivuze ko kuba bikeneye igihe cyo kujya iminsi itanu mu bigo byemejwe kandi gusoma mu mwanya wo kuwa cumi gicurasi bibiri na makumyabiri na rimwe nari nagize n'umucamanza n'umwanditsi. Hi, Sharif. Hi.